Welcome on TV7 Rwanda. Please click subscribe. Ibitego bibiri ku busa kugira ngo izahure na Piramide mu gihugu cya Misiri mu ijonjora rya kabiri no rya nyuma ryerekeza mu matsinda, ariko izabigiraho cyangwa se biragirwa uko ibanje gutsinda za mu bitego bibiri ku busa cyangwa itayitsinda bibiri ku busa ikayitsinda kimwe ku busa hakitabazwa za penalty, ariko na APR asaba gutsinda Azamu ikinyuranyo cy'ibitego bibiri kugira ngo yizere gukomeza mu yindi round. Mbere ko tuzaza kuza ku meza yo gusesenguzi katubona twakire Musemaji kabisa, akaba yinjanga muri studio mu bigize abafana b'ikipe y'ingabo z'igihugu ni Jangwani, bamwita ubundi Mugisha Frank ariko yamenyekanye ku izina rya Jangwani. Ikaze weekend nziza muri rusange Jangwani. Asante sana kabisa Riyadi Koporo nkuru nziza Ruvuyanga Emmanuel umuvandimwe Rigani Rugasho. Wabaye umuntu wa kabiri. Ndi mu bantu bake bazi kuvuga izina ryawe nyuma Regis Gaci. Cyane. Gaci ni ubanza ubundi Regis. Gaci ni ubanza. Nawe rero ndumva rwose usigaye mugwa mu ntege. Mbere ko ntangiye ndabanza gusuhuza abantu mbe shout out kabisa my brother from another mother Robert Makena wa hano kabisa. Ejo twagiranye conversation nziza kuri Magic Sport kuri Magic FM. Kuri Magic FM yaragutumiye ebana n'umuntu nakundaga nafaraga cyane ariko nasanze ebana amfana kundusha byaranshimishije sana kabisa. Undi muntu ushaka guha salamu ni umuvandimwe umukorege wanjye Ngabo Robin, ndagusuhuza kabisa hari hose. Amahoro y'Imana bane nawe kurasheyo inshuti yanjye cyane. Ngabo Robin ashate ejo namuhamagaye simbizi nimba wenda arakekaga hari umuntu ushaka kuba arimo aramwishyuza ko nimero namuhamagaje nta yari afite yanga kunyitaba, ariko byari amahoro, ndamushuje byari amahoro gusa namushakiraga nta kindi. Hari umuntu umwishyuza ntabwo mbizi, urumva kutitaba telefone nakitse ko wenda hari umuntu yaba ari gukora. Oya byumvikanye kandi ni rafiki yangu ikiza abavugizi bo muri inshuti zanjye yaba Petit Frere Ngabo ndetse n'umuvandimwe Jangwani bose n'abantu banjye cyane. Ntabwo ari yaje burya ntabwo agenda atarashaka kuri Jangwani. Ubwo rero Jangwani ukana basobetse bavuga ati sinzi niba ndimo ndamu ubutumwa yuko azajya gukina journée ya 4 afite amanota 2 n'umwenda w'ibitego 3. Kompitira ibyo navuze niko byagenze. Ubu afite amanota 2 nta mwenda w'igitego afite, nta n'igitego azigamye kuri journée ya 3 ni 3-0. Azajya gukina journée ya 4 afite amanota 2 n'umwenda w'ibitego 3. Ubwo nuko ko journée ya 3 ni match Rayon Sport na APR. Nimba bazashobora kuza nicyo kibazo mfite gusa. Rayon Sport kuva muri VCR bizakunda kweli. Tambaraga bazaba bafite zikora warm up kweli bizakunda kweli. Jangwani amahirwe bafite nuko nabonye Stade Amahoro uburyo yubatse mu buryo bufite tekinoloji ku rwego rwo hejuru, no muri VCR nabonye bakoramo mo ariko mo imbere biragoye kabisa mu kibuga biragoye rafiki yanjye. Jangwani Murera match ebyiri datsinda duheraho ngaho mbere yo kujya mu byakuzinduye. Uyu mwaka ugomba kuzaborohera byanga bikunda. Hari ibyo bita mu Giswahili ngo kusaini wachezaji wazuri na wachezaji bora. Wachezaji wazuri rero basaba time kugira ngo bazagere kuri bwabo bora. Kandi rero ntabwo ushobora guha abantu time mu gihe muri competition. Urumva bazajya kugera ko kuba abakinnyi bora champion imaze kugenda. Nicyo kibazo cyonyine Sport yahuye nacyo. Abakinnyi babona ko liga nta kubeshya kabisa n'abakinnyi bari average, especially muri ya secteur offensive yari imbere ya 3. Ikipe binjiza igitego sinzi uko bimaze kandi Robert nyarabyemera ko bitameze neza akeneye kugira ibyo bakosora. Actually bari bagize amahirwe ka favor ko gukina saa 12 byari kubafasha, ariko ririya zuba n'iriya myaka iri atapu ubushyuhe bwabo biragoye kugira ngo baresiste. Na journée ya 3 nibayishyira saa 9 ni ibibazo kabisa. Ago baresiste ariya zuba n'iriya myaka ntabwo bishoboka. Rigani ntakujyane muri Rayon tuzagera mu kwiganiraho. Nimba ufite umukinnyi yagakiza baho karahagisha, ufite umukinnyi nka Baka, ufite umukinnyi nka Kategea badashobora kujyana na squad ya APR, hapana ko bari kuri bench kubajyana gusa. Abo n'abakinnyi bajya muri Sport kabatitire. Rayon Sport ntuyize uruhande rw'uburyo umuntu akwicaza Bakuzi picu muri ya mediane yabura mu mwanya se
abo ngabo ni baba muri squad ya APR kandi abakinnyi mudashyira kuri fedo match squad babamo ahubwo ntabwo baba muri 18 baba muri 18 nibaza abantu badakira kuri fedo match babanza muri liga ubahaye nka Mamadusi cyangwa Mbawoma babonye rutayizamu bafata umuntu ufite uri ku rwego rwa professeri nabwo uyimazo nk'imyaka 20 experience ajye kwigisha primaire nagushoboka sumba bijyanye kweli hawa kuru Jangwani mwamumvise ageze muri studio za Radio Rwanda abarasa cyane soda tuwayibonye buretse naje gatoyi twari twatumiye na Hashimu Ibu ariko ntabwo yabashije kuboneka sinzi nabo ubwo nyine bafite ibyo atetse cyangwa se ibyo azamurimo guteka ejo twaravuganye ari bize barimo baranonosora n'abanyamategeko babo contract y'uburyo bari burare birukanye umutoza wabo nibyo arimo rero n'ubundi barabinonosora nimumurenganye kabisa nta kindi kibazo yagize n'icyo Jangwani cyo cyambere ngiye ngubaza iki ngiki uri umukunzi wa APR kuri uyu wa gatandatu ubu turi saa 3:47 uri umukunzi wa APR wakabaye uri mu biki dushushanyiriza umukunzi wa APR ibyo yakabaye irimo uhereye ubu ngubu kugeza ku isaha y'isa 2 z'ijoro ubu ngubu yakabaye byibura amaze gufata ka breakfast imyenda myiza y'umukara n'umweru kuri jazz iteguye umukozi yamuhanaguriye inkweto ategereje gusa ko saa 4 zigera agafata umwanya wo kujya ku mahoro kuko saa 6 zuzuye imiryango ya stade actually guhera saa 5 baraba bafunga baraba batangiye kwinjira izindi gahunda zose guhora muri umunota waba waziretse gusa uri muri itegura ko saa 5 zigera ubundi ukajya ku mahoro arinjiye none ageze mu mahoro arinjiye ageze mu mahoro hari aba DJ n'aba MC ari umu DJ wa mbere mu gihugu hari aba MC babiri ba mbere mu gihugu mu event nkanga especially ya sport musanzwe muzi David Bayingana ngira ngo ari gukora na MC Brian muri basket urumva wari abatanga show uyu munsi uyu munsi niwe bari muri basket oya muri mu mahoro ahitarakora Claudette man Claudette arakora ubwo shaka babinda ariko ubwo imyiteguranye heruka nabo ngaba bari bapreshije ubwo ngo wabona byahindutse so hanyuma rero hari ibikoresho hari ubudarapo hari bwa buvuvuzera urabyibuka kuri ya match ya kipe yo mu Nzove duhura retour bwa buvuvuzera buraba buhari bwakozweho hari ubudarapo umuntu bwinjire mu mahoro aragera ngari wanje wa mukapa agafite kabisa biraba ari bya bindi ngo ugenini kama nyumbani ugenini kama nyumbani ariko iyo slogan ko mama mutebira ngo bimenye barayizi ugenini kama nyumbani uyu wa gatandatu rero dufite slogan imwe gusa let's make this Saturday unforgettable kuba kunzi b'umupira w'amaguru ku bafana ba APR ku buyobozi ku bakinnyi uyu wa gatandatu uzaba ari uwa gatandatu utazibagirana amateka y'umupira w'amaguru especially ku ikipe ya APR ntabwo urinjiramo neza cyane ngene nshaka mbwira abafana ba APR mwateguye iki kidasanzwe wabwira umuntu agahita afata umwanzuro kuza kuri stade ubu ngubu igezweho bya bintu byo gufanira mu kavuyo abantu bafana ukwabo abandi bafana ukwabo vuzazivuye ukwabo ingoma ukwabo indirimbo zitajyanye ubu ngubu twashatse abanimateri buri muntu arabafite igikundi kiwe ngira ngo nimba waragiye muri match za basket ejo bundi abakobwa bakina ba national wabonye Maxime uburyo abayanima abantu twakereye rero abanimateri barenga 7 buri muntu azafite igikundi cye rinye yose azabayoboye bazajya bagendera umujyi umwe turatangira kuri abantu bacingira muri stade actually sinzi ko azamushobora kuza kurezita uriya murindo w'abafana ngwize kuri wo map turatangira aho ngaho kuva match itangiye kugera match irangiye ntago tuzajya dufana gusa action cyangwa igitego turajyana n'abakinnyi baratwumva numvishe ejo abafana batangira kwihaya slogan ya Liverpool ngo we never Carol kuva ku munota wa mbere kugera ku wanyuma turaba turi kumwe nabo reka twumve Darkonovic ni umutoza w'ikipe y'ingabo z'igihugu arakurikirwa na Fei Toto akaba ari umwe mu bakinnyi bakomeye cyane b'ikipe ya Azam reka twumve Darkonovic ariko kandi mbere yuko tubumva tubwire ko turuza gusohoka hanze studio tukumva abafana b'ikipe ya APR bo baravuga iki sibye umuvugizi wabo uri ahangaha bo baravuga iki ese barabumva yuko ikipe yabo ifite amahirwe yo gusezera ikipe ya Azam nabo turaza tubaye ijambo reka tubanze twumve boss wabo Darkonovic. icy'ingenzi cyiza kuri iyi myitozo dushoje ni uko abakinnyi bose bakoze imyitozo bose mbese dufite ikipe yacu yose bariteguye guhura na Azam ikibazo nari mfite uyu munsi cyakemutse kuko buri mukinnyi wese ariteguye umukino ku bafana bavuga ko nta musaruro narabivuze no ku mukino uheruka ndetse no mu ntangiriro
niba bifuza kugira icyo bavuga ariko njye nta nubwo mbyitaho ko wavuze cyangwa ibyo yavuze. Icyo nitaho ni akazi kanjye. Abakinnyi banjye ba makuru yabageza ku rundi rwego rwiza. Ariko niba warabibonye imikino yose twakinnye yari imikino igize ikivuze, yari imikino y'amarushanwa, kandi uramutse urebye n'amazina y'amakipe twakinnye ndetse n'uburyo twakinnyemo, yari amakipe menshi muri Tanzania. Twakinnye na Simba, twakinnye na Azamu, twakinnye n'ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona muri Zambia, twakinnye n'uwatwaye igikombe cya shampiyona ya Sudani, n'uwatwaye shampiyona ya Uganda ndetse na Sudani y'Epfo. Iyo mikino yose yari imeze nk'imikino ya CAF Champions League. Muri iyo mikino yose 9 twatsinzemo ibitego 5 kandi byari bimpagije. Ndabizi neza ko turi mu nzira yacu ndetse n'ikipe yacu. Icyo dushaka yaba ari njyewe ndetse n'abakinnyi ni ukubaha ibyiza. And I prepare myself and my players to give all the time the best, and that's it. Kuba mu mikino ibiri iheruka nta gitego twari twatsinda nuko tugomba kubisesengura. Twabivuganyeho n'abakinnyi byinshi, twumvikana ko tugomba gufungura impande zose tukamenya ahantu ikibazo kiri, kandi umukino uheruka wari uwo hanze. Mwese muzi amarushanwa ya hano muri Afurika, kuko iyo wagiye gukina hanze ntacyo biba bivuze, biba bigoye kubona umusaruro mwiza. Nguhaye nk'urugero, reba nk'ikipe ya Isfara yakiniye umukino, ntabwo nibuka igihugu yakiniyemo, kandi yaratsinzwe, kandi ni n'ikipe ikomeye. Muri rusange biba bigoye kubona umusaruro mwiza wagiye gukinira hanze. Gusa ngenda nyuzwe kuko twazanye umusaruro mwiza, kuko twabiganiriyeho. Uramutse urebye mu myaka 7 ishize, umusaruro wa PRFC wo hanze wari umusaruro mubi kurusha uko byagenze ubu ngubu. Harimo itandukaniro rinini. 7 years, if you remember the result from away, it's big different. Reka tubanze tubisiguraho ko ejo bundi twabashimishije. Matori. Ariko tunabashimira cyane uko mukomeza guhagarara kuri ekipe yanyu. Iyi ekipe ni yanyu. Ekipe ni yanyu, nta muntu muyisiganwa nayo. Nimwe mugomba gukomera kuri ekipe yanyu, ibindi natwe mukabitubaza. Mukanya mubonye fata si hariya, ndamubajije barabana ngiye kubabwira iki. Ati genda babwire ko tuzatsinda kandi nzatsinda. Swaza kinase. Duhaye ubutumwa siko bimeze. Igisigaye rero ni twebwe abayobozi. Ntacyo tutiteguye pe. Ntacyo tutiteguye, tureko ko twatsinda, turebe muri stade yacu nziza yuko twabashimisha. Icyo tubasaba nk'abafana, muze mushigikire ekipe yanyu ejo. Iterambere ryacu turimo rikomeze rijye mbere biciye no mu mikino. Dukurikira RPA, hari ikiganiro cy'urubuga rw'imikino twese dukurikira RPA, hari ikiganiro cy'urubuga rw'imikino twese dukurikira RPA, dukurikira RPA, hari ikiganiro cy'urubuga rw'imikino twese dukurikira RPA, hari ikiganiro cy'urubuga rw'imikino twese dukurikira RPA. ngo Darkonovic mu byo yatangaje ndetse na chairman wa PER mwamwumvise nyuma ya Darkonovic avuga yuko rwose ngo yaganiriye na Mamadou Singh, aravuga ati bari abantu mbabwira iki. Wari uhari Jangwa? Nari mari kabisa. Actually mbere yuko aza yarabanje aramwegera. Mamadou Singh chairman yahamagaye Mamadou Singh, abandi bari bamaze kwinjira baraganira n'ituzi ibyo bavuganaga, ariko chairman niwe waje aratubwira ati mwabonye ko mbere yuko nza hano nari ndimo ndavugana na Mamadou Singh, namubazaga ni bare abantu ko ngiye kubabwira mbabwira iki. Aravuga ati bizeze ibitego nta kinero tuzatsinda. Areka mbere yo kutwakira Jangwani muri yo ngingo tubanze tunabwire ko probable lineup ihari uyu munsi ya APR ishoboka ku kigero cyo hejuru mu myitozo ibyagiye bivugwa